Nshuti bataramye dukunda kwitaramanira, uyu ni Eugene mwene Sirake. Uyu munsi mbazaniye insigamigani, inkomoko y'insigamigani "Yarushye uwa Kavuna". Uyu mugani bawuca "Yarushye uwa Kavuna", bawuca iyo babonye umuntu wagokeye ubusa ahibikanira ibizakiza abandi, nibwo bagira bati "Naka yarushye uwa Kavuna". Byakomotse kuri Kavuna ka Mushimiye, bavuga ko yari umutwa wo ku Kivumu cya Mpushi ya Nyerenga i Gitarama ahasaga umwaka w'1500. Ubwo Abanyiginya bavaga mu Mubari wa Kabeja bimukiye i Gasabo mu Bwanacyambwe, bahita u Rwanda. Icyo gihe ubutegetsi bwabo ntibwari buremereye kugeza aho Gihanga Ngomijana yimukiye i Gasabo, agatura i Buhanga mu Bumbogo. Niho yatangiye gukomera gato. Uwamurushije gukomera byisumbuye ni Ndahiro Cyamatare. We yimutse aho mu Bumbogo atura i Kingongo, amaze kuhatura abaho baramukunda cyane kuko ngo yagiraga ubuntu busesuye. Hari abatwa benshi baramuyoboka kubera intama Abanyakingongo bamurabukiraga akazibihera bakarya. Bamaze kwishimira ubwo buntu Ndahiro abagirira, bambuka Nyabarongo bajya kumuratira bene wabo bo mu Nduga bari batuye mu Kivumu cya Mushi na Nyirenga i Nyamabuye, bababwira ko Ndahiro ari umunyabuntu cyane, bati "Muzaze tumubashyire namwe mwirebere". Abatwa b'Induga baranga baranangira bati "Ntabwo twajya i Kingongo, bagira urugomo". Ariko havamo umutwa umwe witwa Mushimiye yiyemeza kujyayo, ajyana n'umuhungu witwaga Kavuna. Bageze i Kingongo babwira Cyamatare bati "Dore uyu mutwa mwene wacu n'uyu muhungu we tubagushojeho, uzabaduhakire nkatwe". Ndahiro arishima cyane kuko abonye abantu baturutse mu Nduga bamugana. Arabahaka, ubwo akajya abaha intama, bitinze abagabira inka bombi. Mushimiye n'umuhungu we bamaze kugabana, bayobora inka zabo bazijyana iwabo ku Kivumu. Abanyakivumu babonye inka Mushimiye n'umuhungu we bagabanye kwa Ndahiro, baratangara. Inkuru yogera ku Kivumu, isakara i Nduga yose, isigira Ubwanamukari. Bati "Ndahiro mu Kingogo arahaka neza". Inkuru imaze kogera mu Rukomo, hakaba umugabo witwaga Mpyisi ya Sagisengo igihinga na Ruzege, ayisamira hejuru. Arahaguruka ajya guhakwa na Ndahiro. Agezeyo ati "Nje kuguhakwaho, ndakuyobotse kandi n'akarere k'Induga ntuyemo kose ndakakuyoboye". Ndahiro aranezerwa kuko abonye abantu batatu b'Induga bamwizeye ubuhake, Mushimiye, Kavuna na Mpyisi. Aherako agabira Mpyisi inka y'imbyeyi, aramubwira ati "Iyi nka nguhaye rero, hera kuyijyana iwanyu". Undi ati "Ndagushimiye, ariko mfite inkoni y'ikibando nk'abo duhura". Ati "Ngushimiye ko mfite inkoni y'ikibando nk'abo duhura nshoreye inka n'ikibando barankeka iki?" Ndahiro amuha inkoni y'akanyafu. Niyo yabaye inkomoko y'akarande ko gucyura umunyafu mu Kinyarwanda. Mpyisi ashorera inka ye ayigejeje i Gihinga, Abanyanduga barahurura baza kureba ingabane ya Mpyisi. Inkuru y'uko Ndahiro ahaka neza irushaho kwamamara. Ubwo Cyabakanga cya Butare i Nyamweru mu Bumbogo arabyumva. Yari afite urugo ku Rubogwe rwa Runda na Gihara, aherako akora impamba ajya i Kingongo. Agezeyo abwira Ndahiro ko aje kumuhakwaho. Undi yishimira ko abantu b'Induga bakomeza kwiyongera baza kumuhakwaho. Aherako amuha inka z'imbyeyi ebyiri. Azigejeje iwe i Runda, inkuru noneho iba ikimenamutwe, abantu barahurura bihutira gusanga uwo munyabuntu. Bamaze kuhagwira, ibintu byaho byinshi birononekara, Abanyakingongo bararakara, batezuka ku Ndahiro. Asigarana n'Abanyanduga baje kumuhakwaho bonyine. Ubwo. Bari bamaze kumugwiraho. Haciye iminsi Ndahiro agira ubwoba kuko Abanyakingongo bamaze kuganda, bakaba batikiza kumuhakwaho. Ni ukwigira inama yo gucikisha umuhungu we Ndoli, amwohereza i Karagwe k'Abahinda Tanzania, kurerera kwa nyirasenge Nyabunyana Mukandagara ya Ruhinda. Agezeyo areranwa na babyara be. Abanyakingongo bumvise ko Ndahiro yacikishije umuhungu we, baza kumubaza aho yagiye bati: "Ko waje ino ugatura ntitugutere umuganda kubera imico myiza wari ufite, tukakurabukira inka zamara kugwira ugahindukira ukaziduhakisha, twaguha intama ukajya uzihera abatwa tukakwihorera, none ukaba wanacikishije umwana wawe Ndoli, ubwo utwikekaho iki?" Ndahiro ati: "Umwana ntabwo yacitse, ahubwo yarazindutse." Abanyakingongo bati: "Ubwo bwenge uduhenda twarabumenye." Baherako bararakara, baramutera, bararwana, baramunesha, baramwica, bamutsindira urubi rw'inyundo mu rugamba. Amaze gupfa bacukira inyenga, ndavuga imva ye yo kumuhoramo. Amaze gupfa bacukura inyenga cyangwa imva yo kumurohamo. Bagiye kuyimuhambamo, umutwa arabarindagiza ati: "Uyu mugabo wagira ngo wagiraga nabi mwe mutaba, nabonye ikiguri cy'intozi kinini." Bagiye kuyimuhambamo, umutwa arabarindagiza ati: "Uyu mugabo wagiraga nabi mwe mutaba, nabonye ikiguri cy'intozi kinini, nimucyo abe aricyo tumushyiramo zimurye." Ku Banyanduga guhamba mu nyenga byari umuziro, ahubwo bahambaga mu bihuru, mu nyenga byari ibyo mu nkika. Ndahiro bamumanika mu giti ake karashira, ariko apfa amaze kugira abanyamabanga benshi, nibo Biru. Mu Nduga hari impande ya Rusanga, Icyotamakara cy'i Buhanga, Karangana Mukona ka Mushyoza, Gishyasa Gisengo, Igihinga na Ruzege. Bumbogo hari Cyabakanga cya Butare, i Nyamweru n'Abatwa n'Abanyabushingo bo kwa Bwuzu bwa Maboga. Umutwa w'i Kanyinya we yari amaze kwiyahura yumvise ko Ndahiro yapfuye. Inyaruko asigarana mwene Ndahiro witwaga Bamara, yabyaye ku nshoreke n'umuhungu we Byinshi. Bari batuye mu Kimisagara cya Kigali, ako gace ka Bwanacyambwe, bakigiramo abahinza. Abo barayoboka kuri bene Ndahiro, nayo Induga yose iyoboka Amatete y'Umusinga. Nuko biba bityo hashize, hanyuma bitinze mu Nduga haca amapfa, haba icyorezo cy'inzara. Abanyanduga batangira kwinuba bavuga ko Mateke ariwe wateje amapfa mu gihugu. Uwo Mateke yari afite imfizi y'intama n'ikivumu cy'umutabata yateyemo Imana, byari ibimenyetso by'ubuhinza bwe. Abanyanduga bamaze kuremba bagira umujinya, bamutera baramwica, intama ye barayica, intebe y'ubuhinza barayimena, ikivumu barakirimbura. Bahurirana n'igicu cy'imvura itangira kugwa, Abanyanduga babigira ihame ry'uko ari we wayicaga. Abatwa baboneraho bati: "Nduga yari ikwiye Indahiro cyangwa inkomoko ye." Ubwo bavugiragamo Ndoli, babivugira i Buhoro bwa Nyundo muri Tambwe kwa Kibogo cya Ndahiro. Havamo umwe ati: "Wabimenyesha abagaragu b'ibyegera bya Ndahiro." Undi ati: "Iyi nkuru wayibwira Mpande ya Rusanga." Uwo mutwa akavuna yariho ati: "Sindushye ndashonje." Bamuha impamba arahambira, ajya kubwira Mpande ya Rusanga. Amutekereza uko Mateke yapfuye, uko ikivumu cye cyaguye, n'uko intama ye yapfuye n'intebe ye ikameneka. Mpande arishima cyane ati: "Iyi nkuru wayibwira Mpyisi ya Sagisengo, Igihinga na Ruzege." Akabona ati: "Sindushye ndashonje." Mpande amuha impamba arahambira n'igihinga, abwira Mpyisi kwa kundi. Mpyisi ati: "Wayibwira Karangana Mukona ka Mashyoza." Kavuna ati: "Sindushye ndashonje." Amuha impamba arahambira, ashyira nzira no kwa Karangana Mukona ka Mashyoza, asohoza ubutumwa. Karangana nawe ati: "Wabimenyesha Bwojo bwa Mabuga." Kavuna ati: "Sindushye ndashonje." Bamuha impamba ajya kwa Bwojo bwa Mabuga. Umutwa w'i Kanyinya ka Yanza nawe agira. Cyabakanga cya Matari Nyamweru, nawe amwohereza kwa Minyaruko ya Nyamikenke i Busigi. Minyaruko ati inkuba ibwira Ndoli ya Ndahiro i Karagwe k'Abahina. Akabona akaryunka ati sindushye ndashonje. Kurya inkuna ni ukurigata imvuvu z'urwanga rw'isari rwumye ku munwa kubera umunaniro n'inzara n'inyota. Nuko kwa Minyaruko bamuha impamba, akavuna arahambira ajya i Karagwe k'Abahinda. Ageze yabwira Nyabunyana ko Ndoli u Rwanda rumwifuza kuko ari inkomoko ya Ndahiro. Nyabunyana ati musaza wanjye uko bamugize ndakuzi, sinakwiyorohereza umwana ngo bamugire nka se. Ndoli yumvise ko Nyabunyana yanze aya Kavuna, ararakara abwira nyirasenge ko agomba gutahukana na Kavuna. Nyirasenge amujyana mu gikari, ahereye bajya inama bati bakiri mu muhezo Kavuna aromboka ajya kubumviriza amabanga. Baramubona. Nyabunana yanze Kavuna ko arakara abwira nyirasenge ko agomba gutahukana na Kavuna. Nyirasenge amujyana mu gikari ahiherereye bajya inama bakiri mu muherezo Kavuna aromboka ajya kubumviriza. Baramubona. Nyabunyana ati yatwumvishe azatuvamo, noneho ntimukijyanye. Bacura inama yo kumusibira amayira. Bamaze kuyinoza Ndoli ahera ko abunduka agaruka mu Rwanda. Ahageze agira amahirwe imvura irashyana ikomeza kugwa, imyaka irera haba ubukungu, rubanda bateruriraho ijambo ngo haje Ndoli ya Ndahiro. Riba akarande n'inkunga yo gukomera mu Rwanda kw'abami b'Abanyiginya. Ni naho Mukaminyaruko yakurije kwita Ndoli Ruhanga Nazira, kuko ngo Ndoli yavugiye ku myugariro uwo mugore akabyara, inka zikabyara n'inkoko zigaturaga. Niho kandi kuvuba byaturutse ngo umwami niwe utuma imvura igwa. Biba inkomoko yo kwemeza ko Abasigi bo kwa Nyiramikenke bazi ubwiru bw'imvura, kuko Ndoli aba i Karagwe ari aho yabanje kuba, kandi Minyaruko akaba yari umwiru w'icyegera cya Ndahiro mu bandi banyamahanga aribo biswe abiru. Ubwami bumaze gukomera mu gihugu, uyu muhango wabo n'abana babo kugeza ku ndunduro y'ubwami mu Rwanda. Ngaho ubwami bw'Abanyiginya bwashingiye imizi buherereye kuri Ruganzu Ndoli, bagakurakuzwa n'umuhungu we Mutara Semugeshi Muyenzi wa Kaburabuza, niwe wasananuye imihango y'ubwami n'ubuhake n'ibihe, afatanyije n'Abanyarwanda basigaye, abanyamabanga ba Sekuru Ndahiro, Mpande ya Rusanga n'abandi. Bataritwa abiru, iryo jambo ryadutse inyuma, rikomotse ku ryo Nkore yitwa Abayiru. Ubwo Kavuna Akaryankuna we yari yarapfuye, kuko Ndoli na nyirasenge bari baramugambaniye kugira ngo atazagaruka mu Rwanda akarukozamo ibirenge, kandi yarabibye ubwiru, ariko mu ipfa rye ntiyari abizi. Mu maza ye yageze ku Kagera asanga baramusibiye amayira, abasare banga kumwambutsa, arashoberwa. Amaze kubara epfo na ruguru, umuheto awushyira ku ivi arawuvuna, awirohana mu ruzi ariyahura. Nuko Ndoli amaze kumwiguranura i Karagwe agaruka mu Rwanda, amaze kubundura agororera abandi banyamabanga ba se ikuzo ryo kwita Abaryankuna. Ibyo biba ishimwe ry'uko bajyaga bahererekanya ubutumwa bwo ku mugaragaro, bohera Kavuna aho rukomeye hose, baryegurirwa nk'aho aribo barigendeye umutaga, bakarirara nijoro, bikabatera umuruho nka Kavuna byahobagije ajya i Karagwe gutarura mwene shebuja. Aho niho rubanda rwakomoye wa mugani ngo ingoma uyirira inkuna ejo ikagukiza inkunzu. Kuva ubwo rero babona umuntu uhibikana ikintu ejo kigakindirwa n'undi, kigahabwa undi mu mwanya w'uwakiruye, bati yarushye uwa Kavuna. Kuruha Kavuna ni uguhibikanira ibizakingirwa abandi, kuruhira abatoni, gutahira cyamaramba. Inkomoko, ibirari by'insigamigani, umugani ya Rushyi wa Kavuna. Inshuti bataramye dusanzwe tutaramanira rero, uyu muganire n'abateguriye uyu munsi ya Rushyi wa Kavuna, mutegurana n'inshuti zanjye dutambagira igihugu, tubereka n'ahasozi nyaburanga. Ahangaha twajyaga i Huro duca ku kirenge, turi kujya i Huro ahari ivubiro ry'umwami Ndori. Aho rero yahaye inshingano Minyaruko ya Nyamikenke ati unkorere ivubiro tuzajya tuviraho imvura. Sinjye wahera hahera iyi nsigamigani, ubundi mukomeze mukore share, subscribe, like na